ni uhemukira abagabo cyangwa ashobora kuba ari abagabo bamuhemukira. Ngiye mu mboni zanjye mu bushakashatsi bwanjye nakoze nasanze Pasiteri Mutesi ahemukirwa n'abagabo ashaka. Uti kubera izihe mpamvu? Gukora ubushakashatsi kwa Pasiteri Mutesi abanyamakuru muramuhohotera gute nkuko yigeze gutaka. Nanjye nigeze kumuhohoteraho ariko ubu natangiye kumwumva. Ndeba Pasiteri Mutesi sanga ntago ari umwana mubi nkuko society mugira umwana mubi umurenganya kujya ku rwego mufata nka mwana murizi dakurwa urutozi. Mu bapasiteri bose nabonye ndeba Pasiteri Mutesi navuga ko se Pasiteri Mutesi koko niwe uhemukira abagabo nkurikije uko namubonye. Pasiteri Mutesi afite igikomere gikomeye cyo kwangwa. None rero Mutesi ashobora kubahura n'abagabo bajuwa role yo kuba abagabo nibajuwe role yo kuba abapapa. Urumva baba basubije ni nko kongera kubyoga igikomere mu kindi. Noneho hari na standard buriya Mutesi ari mu bapasiteri nibura utondetse b'ibyamamare babaye kuri izi social media n'iki gihe cyacu utondetse abantu 10 babaye aba influencer bye babana umutukana mubanze mucyuze kabiri murumva ikintu nshatse kuvuga. Hari ukuntu uvuga ikintu bagahita batukana. Yego burasa ureba Pasiteri Mutesi akeneye umugabo formoma umeze nka Apotre Mutabazi. Niwe muntu bashobora kubana akamwumva muri izi both side. Mu yandi magambo na Mutesi nuko ateye sibyo. Ni wa muntu Mutesi ashobora gukora ishu ya content hano kuri YouTube akayihanganira akayisporta kurusha abandi bantu bose. Ubona kapo ya buryohe n'umugore we like that one niwe mugabo Mutesi akeneye. Yes atari wa muntu umubwira ngo nkubone wasubiye ku mihanda cyangwa ibyo ku muhanda byaza bikamubangamira turi kugendana. Buriya nibo bantu bonyine bashobora kubaho ishu umugabo umeze nka Mutabazi. Mwe na Mutesi bashobora kubaho ishu imwe uri kumva nk'ibi by'urushago bakaba bahidinga imyaka 10 gashira. Kandi buriya Mutesi mujya mumukinisha ni umwe mu bantu bari dimensione nibura muri A4 dimension sibyo. Nubwo adashobora kuza kubivuga ariko umuntu uri muri A4 dimension iyo umuhuje n'umuntu uri muri première dimension bibyara sirikwi bimera nkuko Abrahamu yabanaga na Sara. Buriya abantu benshi bashobora kuba batamwumva mu cyitwa imyizerere. Rero niyo mpamvu mubwiye ngo akeneye umuntu uri kuri da stade uri kuri da calibre imeze nk'aba Mutabazi basebya ntiyagire ikintu bimutwara. Kandi ubona ko na Mutesi ari kuri iyo standard. Mutesi nago iyaba ari umuntu wicwa n'urusebo cyangwa se wicwa n'ikimwara ukurikije igihe abantu bamwatakiye bamuhigira menya iyaba ari umuntu ufite umutima woroheje wa fake aba yarayahuye. Akeneye rero uriya muntu badasebya mu gitondo uri kumva ku mugoroba ati ngiye niba ari bino bintu. Uyu mugabo rero niyo banari kumwe akaba yakumva n'iki kiganiro. Umuntu ashobora gukomereka akavuga ngo ni business yagize y'abagabo. Wewe wakemera business y'igisebo? Ninde muntu wemeye gucuruza business y'igisebo? Gukora ubukwe urumva icyo kintu waho urugikora. Nanone reka tujye turebe ku mpande zombi ni ukuri uyu muntu afite igikomere. Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Aze kuri mwese abadukunda abadukurikira tubashimire ku biganiro byacu mubana natwe. Twizere ko rero mumeze neza cyane. Abo bitameze neza turabihanganisha kandi turabakomeje tabwire ko ejo cyangwa ejo bundi bizagenda birushaho kugenda neza cyane. Kuri kamera zacu twakiriye Prince Robert. Prince tuguhaye ikaze. Nishimiye ko nyakira. Umeze neza ubuzima bumeze bute muri izi ntangiriro z'ukwezi kwa 12 kukuboza? Ubuzima mu bijyanye n'amagara ndi muzima. Yego. Ntabwo ndwaye. Hanyuma mu bijyanye n'ubutunzi nta mafaranga afite. Mu bijyanye no gusenga meze neza. Uko sisi ngo amakuru ahagije. Yego. Kuba nta mafaranga ufite ubifata ute? Nyine mbifata ko ari igihe cyabyo kuko mu minsi yashize nari nyafite. Yego.
birasimburanwa rero, hari igihe uyafite ejo akaba yagiye gutyo bihora bisimburanwa, ubwo wenda hari n'igihe nzongera nkayagira. Tugiye kuganira kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ku munsi w'ejo umushumba w'itorero rya ADEPR Ndayizeye Isaie yakoze ikiganiro n'itangazamakuru, ni nyuma y'uko n'ubundi nyuma y'uko ADEPR isohoye amabwiriza agenga amakorali, byateje urunturuntu ku mbuga nkoranyambaga. Nyuma yaho nibwo yaje kugira ngo abanyamakuru bashobore kuba bamubaza kugira ngo abe yagira icyo abisobanuraho mu buryo bugiye butandukanye. Uyu munsi kuba ADEPR yakora ikiganiro n'itangazamakuru ni ikimenyetso gishobora kugaragaza ko ibi bintu hari uburyo no muri bo batabyakiriye neza. Ese buriya twavuga ngo ni itangazamakuru bakoranye nayo conference cyangwa baba batumiye abanyamakuru bashaka. Wigeze ubona release leta ivuga ihamagara conference de presse? Nabonye hari ibitangazamakuru abanyeho n'ibingahe, usibye abanyamakuru be nyine. Rero biriya ntabwo aba ari itangazamakuru. Kubera iki? Ugomba gukora release. Wabonye ejo bundi perezida akorana n'itangazamakuru, yahamagaye abayobozi b'itangazamakuru benshi bagiye batandukanye, baraza barakorana. Noneho uragiye ufashe itsinda ry'abanyamakuru bawe ngo muri gukora conference, y'iki se? N'ubundi nibaza kukubaza barakubaza ibijyanye n'iki, n'ibyo bashaka ko mubazanya cyangwa se mwateguye. Hamagara abanyamakuru bafite ibitangazamakuru byinshi, utange press conference, bazi ibinyamakuru bigiye bitandukanye, bakubaza ibibazo bijyanye n'ibiri muri sosiyete y'itorero. N'ibyo guhamagara abanyamakuru bawe nyine ni press conference nyine. Wabonye ko yabahamagara abanyamakuru babo kugira ngo n'ubundi se bagumye bayobye abantu? Yes, bayobye uburari. Niba uri igitangazamakuru sibyo cya gospel, yego, nkaba nkora gospel n'abandi banyamakuru benshi bagiye batandukanye, ukihamagara abanyamakuru bawe n'abandi ufitiye ubwoba ko bashobora kuba ari ibyo bakora bikagira ingaruka. Sinzi uko nabifata, ariko buri muntu wese ayobora ibye urugo rwe, buriya ni kuba babishimye, ariko njye ntabwo bifata muri angere y'intuzi. Ibisobanuro wumvisemo byagiye, kuko nawe mu bantu bagiye bakora ibiganiro bavuga kuri aya mabwiriza agiye asohoka ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bigenda bigaragara muri ADEPR bidahurizwaho n'abantu benshi, byakunyuza umutima cyangwa se wabonye ko n'ubundi hari ikibura? Uyu munsi nabonye hari bamwe bari gukora ibiganiro batabaza RGB, bati nk'uko RGB yinjiye muri Sport, RGB ntitubabarire ize gukomeza muri uwo murongo. Ndahamagara ngo bimarire iki? Ndahamagara RGB ngo bimarire iki? Arega nagusobanuriye, njye ntago mba mu idini, mu itorero rya Kristo. Igihe navuga ngo itorero rifite ikibazo, ni igihe itorero ryawe ritangiye kurenganya. Ariko igihe ritararenganywa, igihe ridafite ikibazo, nubwo rirenganywa buri munsi, ariko hari igihe bigera urabona kuri intumwa bagiye bazica, bazibamba, baziteka mu mavuta. Hari igihe kiba bikaba officiel itorero wenda harenganywa umwe bo mu itorero atari bose, nk'uko bafashe YouTube channel bakayibaninga, sibyo? Ariko igihe itorero ridafite ikibazo runaka, wenda umuntu yataka akavuga ati, kandi arega n'itorero rifite ikibazo nta nubwo ritaka hariya, ntabwo ritakira muri RGB, barapfukama bagasenga, sibyo? Yego. Hari ijambo riri muri Chronicles Gutegeka kwa 2 rivuga ngo ubwoko bwanjye nibupfukama bukanakira, ngo nanjye ndi mu ijuru nzabumva, sibyo? Bakiriza igihugu, uri kumva? Rero ntabwo njye ndi mu bahamagara RGB, ndayihamagara ngo izikora iki, binmarira iki? Ngende uwo mu itorero rya Kristo, sindi umunyedini wa ADEPR, sibyo? Gusa kubera ko ari sosiyete nakuriyemo, nabarijwemo, nabayemo, sibyo? N'ubundi acyarimo kuko mfitemo abavandimwe, mfite inshuti zanjye, abo tugurizanya amafaranga, abo tujyana mu birori bigiye bitandukanye. Donc iyo sosiyete ndacyayirimo, ariko ibyikora ni bifata nk'ibibamba. Nuko akunda ushobora kuba mu gihugu runaka, uri kumva, gifite ishyaka, wowe utaba muri iryo shyaka. Si bisobanura yuko urwanyije iryo shyaka, ariko n'ubu naririmo. Rero na ADEPR nayo nyifata nk'ayo matsinda ya Rayon Sport, uko ubona nyine za Rayon Sport, ibi by'abamotari, nuko na ADEPR imeze. Gusa ahantu wenda bitandukaneho gatoya, nuko nyine batera bavuga ati iyi ni koperative, ni company, ahubwo bakagumya kuyitira ngo itorero rya Kristo. Noneho n'abaturage badafite imitekerereze yagutse, batarumva ukuri kw'ijambo ry'Imana, bakabyita ngo ni itorero rya Kristo, bakaba banarirwanira, bakaba bumva bajya kurirwanira. Buriya hari abantu barengana benshi bakeneshejwe na ADEPR, bazi ngo bari gukora umurimo w'Imana kandi ari idini bari gukorera. Ingaruka zabyo rero zibava hehe? Zigaruka iyo wa muntu yahingiye, uzakora ubushakashatsi urebe abantu benshi
n'aba banyamakuru bakora inkuru zirwanya ADPR ni urugero, ukabona hari ukuntu umunyamakuru cyangwa se undi mupasiteri cyangwa undi muntu akora inkuru uri kumva, ukabona ko atari ikibazo cyo kudekarara ikibazo idini rifite, ahubwo ukabona ko ari igikomere cy'uko ashobora kuba yararibayemo ibyo yaritekerezagamo atabibonyemo, ahubwo agahita atangira kuba umwanzi. Kandi koko niyo mu buzima busanzwe niko bimeze. Buriya umugore cyangwa umugabo cyangwa umuntu wakunze cyane, niyo ugiye kumwanga umwanga cyane. Niko byubakitse. Uzarebe n'umukobwa wakunze umusore bakagirana ikibazo, iyo agiye kumwanga anajya in deep, zambaraga rwa rukundo yakundaga wa muntu ntirwagiramo no kukwanga wa muntu. Rero buriya management yo kuyobora abantu bisaba diplomasi, gutekereza abo mutumva kimwe abo mudatekereza kimwe, bose ukagenda ukora balancing udahutaje. Kuko sosiyete nabyize muri psychology, iyo ufite abantu uyobora, dusupoze nk'abantu 50 uyobora, mbo haba harimo ibyiciro 4. Haba harimo abo bita inkoma amashyi. Inkoma amashyi ni nk'abo banyamakuru nyine aba yatumiye, ni ba banyamakuru nyine bagomba kujya mu mujyo nk'uwi. Aba ari abantu rero b'inkoma amashyi, abantu benshi bakunda kubishimira, ariko ni abagome, ni abantu batatumuva ku iterambere ugera ku rindi, sibyo? Donc ni bandi yo mwidishyi, icyo uvuze baba ari icyo ngicyo, nibanakwereka imbogamizi zacyo niba gifite, kandi abizi ko by'ubuzima tubamo habamo ingaruka nziza n'imbi. Bo rero muragendana, ahubwo bakajya bakuba inyuma, icyo bita ngo tukuri inyuma. Ubuzima baba bakuri inyuma, nibategura mwendo wa musururu, uri kumva? Mwendo wa musururu sinzi niba uzi icyo ari. Ntabwo ndi kubyumva neza, ariko abantu babaye mu gisirikare barabizi, sibyo? Katwere kujya muri byinshi, uri kumva? Umuntu yakubwiye ngo Robert ngo nkuri inyuma, abakuri inyuma koko, kuko abatekereza akavuga ati umunsi umwe azagenda akagwa mu cyobo, nzahita asubira inyuma ajya gushaka undi njya hehe inyuma. Ni nayo mpamvu no mu bibazo harabona agiye numva bari kumubaza, ukumva bamubaza ngo yikoreye ngo ibibazo byawe yasimbuye, already ni ikimenyetso cyerekana ko mu minsi mike navaho bazongera gushaka undi muntu bajya gusubira iki inyuma. Iyo ni parti ya mbere. Parti ya kabiri ni abantu banyamugiyo bijya, sibyo? Hari inkoma amashyi zigukurikira, uri kumva, zigufera, zimwe zinakugambanira, umuntu mukaba mubana ari umugambanyi wawe, ariko akajya kwereka ko ari we muyobozi w'igitangaza, ari we wa mbere ukaze mu isi. Noneho hakaba icyo bita banyamugiyo bijya, n'abantu bavuga ati nibifata nta kibazo tuzagendana nabyo, nibidafata nta ribi, sibyo? Aba bantu nabo ni abagome, nubwo bashobora kugufasha kugera ku byo ushaka kugera, kuko urumva bagufasha kubona ko ufite assemble y'abantu benshi, sibyo? Ariko iyo utsinze baravuga ati twari turi kumwe twaragusengeye, wa mugani watewe. Iyo utsinze ateraga n'ubundi twarabibonaga, twabonaga yuko uri muntu nta kintu bizagira gute azageraho. Hari abandi rero bari competitive nawe, bari kuri standard yo kuba bakora ibintu nk'ibyawe, bashobora no kuba bazana iterambere, banadiringana nawe, sibyo? Bakaba bakunda kugira n'inama ariko batakwanze. Urabona nk'uko nkanjye nananze urugero rwawe, njye sindi muri ba banyamakuru bajya kurwanya ADPR nkaho nayibayemo hari ibyo batangombye, no, genda umukristo. Nshobora gutanga ideas ishobora gufasha itorero, uri kumva, mu bibi no mu byiza. Urugero nyine ngwaye, hari ikintu itorero ushobora gukora nkavuga ate ko nk'umukristo, bitewe ko n'abantu babakikije bitwa ko ari abakristo mukora ibi ngibi, urumva nge nta kibazo ufite, cya gitekerezo nanze gishobora kugirira umumaro wa muyobozi. Noneho hakaba ikindi gice cy'abantu bakane bakurwanya, icyo wakora cyose niyo cyaba ari cyiza. Uzitegereze nk'abopoza politikale, akenshi ikintu cyose uvuze bakibonamo ikibi. Mu minsi yashize uyu mubyeyi bahaye kuba umusenateri bitwa Charles Murigande, hari ikibazo perezida yamubaje amazi, tubona abanyafurika kubera iki badatera imbere, sibyo? Aramusubiza ati rero mu bushakashatsi nakoze nk'umuntu wabaye muri serivisi mpuzamahanga, sibyo, n'ububanyi n'amahanga, nabonye abanyafurika bafite ikibazo gikomeye, abitwa abayobozi bararya nibasigire abo bayobora, ariko abantu bari obopoza ya leta bahise babikoresha, urumva ngo yavuze nese igisubizo yahaye perezida cyari igisubizo cy'ukuri. Na perezida akunda kubivuga ko hari abayobozi bamufasha kuyobora ariko bakora nabi, kandi natwe duhora tubabona babajyana mu mazu y'igororero bitewe no kunyereza imitungo ya leta n'iki n'ibindi bitandukanye n'amaruswa. Aha
batarapfuye narashize naraye ni urugero nanze sibyo ubu se niyamushyize mu ntuza muri sena abo bantu rero ntabwo babura mu buzima busanzwe. Ejo minisitiri yaravuze ati abanyarwanda mujye mukaraba mwiborose nk'umuntu uri mu nshingano z'ubuzima, ikosa yakoze ni iriya. Ariko ugasanga abandi bahise bavuga yerwa ategeka abanyarwanda ngo baboge, batoga. Wakishimira kubana n'umuntu azamura impumuro mukumva urapfuye mugendana ugasanga inkweto iranuka n'iki byose. Bakwiye kuba smart bakoga, ni na responsibility z'umuyobozi. Rero abo bantu nabo bashingira mu byo uri gukora yaba byiza cyangwa bibi. Iyo uri umuyobozi rero uzi gukora balancing, urabona ngakora umuntu utwaye imodoka ashaka gukora demarrage, imodoka ikagenda ihagarara yifunga, niko n'umuyobozi muzima aba ameze. Uba ugomba gushyira imboni kuri uyu muntu kurwanya n'umuyicyuho cyaho kurwaniriza, ugashyira imboni kuri ba bantu bagukomera amashyi badashobora kukunenga ibibi ukora, sibyo? Nukanashyira n'imboni uri kumva kuri ba bantu ushobora kuguha ibitekerezo ko batari uyu muntu uri gutanga igitekerezo gishobora kumfasha mu kanjonjore nk'uryifi, sibyo? Amahwa ajugunye uri kumva, hanyuma akamirika ngagire gute ngakoresha. Buriya biremewe mu kwiba ibitekerezo by'abantu. Umuntu ashobora kuzana igitekerezo ukagistoringa kugira ngo ubashe gutera imbere. Niyo kata. Nese ubona, reka mfate nk'urugero rwacu, urabona nk'uno mwana witwa Tycoon, uno munyamakuru, ni wa muntu uzana content ukabona ni igitekerezo, new innovation, creation. Yes. Sibyo? Abandi bakaba bayifite mu mutwe ariko badafite ukuntu bayintroduce. Nk'aka kantu yavuze ngo ninde urusha undi. Ibi ni ibintu biri muri societe yacu, bagunya bivuga ngo Bruce Melody ngo na Meddy uri kumva ngo The Ben ngo na Bruce Melody, n'urugero nyine ngo hayi ngo wenda Haruna na Jimmy Gatete, n'urugero nanze, sibyo? Abantu bagenda basa nkaho bari kuri balance imwe, baraba bahari muri societe. Niba kazanye rero akagashyira muri societe, sibyo? Hari undi ushobora kwicara akabata ariko aka kantu wakoze ibi ngibi, uwakora ibi ngibi, yego akabya donc kwibana ibitekerezo biremewe ubundi ukabinyora. Nicyo rero nabonye uri kumva umuyobozi wa ADPR akwiye kubalansi no muri bw'itangazamakuru. Ubu ukwiye kuhamagara n'uwo munyamakuru wa undi ukurwanya akakubariza mu ruhame ukumva ugasubiza ikibazo kijya ku buryo na bya ndi yakurwanyagamo. Kuko ari umugabo umwe w'umuhanga yaravuze ngo kugira ngo ugere kuri apoje inzira zose ushatse uzinyuramo kugira ngo uzigereho. Birashoboka ko ushobora gukanagira ku ngazi z'abandi bantu ukagera hariya hejuru ushaka kugera. Yego. Cyane muri politiki niyo abantu bakunda kubikora. Umuntu agahagarara ku wundi akamwitendekaho. Ntawe wigeze kuvuga ngo perezida ngo yarapfuye. Barahari babaho cyane. Doka agenda muri uwo mujyo kuza iyo uri kwitendeka ku muntu muri mutari kuri standard imwe abakujudginga n'abakureberaho. Hari igihe bajya kuri standard bakajya batari kuri muntu bameze kimwe. Niwe muntu umuhangara n'urugero nyine ngo haye. Ku buryo umuntu wowe uri kuyobora ADPR ifite societe y'abantu miliyoni 3 cyangwa 4, sibyo? Umuntu nta na sabu y'ibihumbi 10 afite wenda kuri channel ye. Ako kubera ko buri munsi ahora kwitendekaho birangira abantu batangiye kukukompara nkawe. Ngo niyo muntu ushoboye kumuvuga, niyo muntu ushoboye kumuhangara. Niyo sinzi niba uri kumva icyo kintu. Ni naho rero bibera wowe you balancing. Uba ugomba kureba abantu abazamukira ku izina ryawe amahajyo ukayakuraho gake witonde. Kubasubiza neza kandi wicecekeye. Baba ndi bakurwanya nabo kabuzi ngo batwara donc ukajya balancing nibwo ibintu byawe bitwara neza. Yego Ndayizeye yongeye kugaruka ku kibazo yabajijwe cya Pasteur Mutesi na Claude n'abashumba n'ubundi nabo bari mu gisata kimwe, ariko ntekereza ko n'umunyamakuru abajije Isayi biri bya Pasteur Mutesi na Claude bari byamurebaga. Uyu munyamakuru afite uburenganzira bwo kubaza hangira ashaka, sibyo? Pasteur nawe yasubije neza nk'umuntu bakumbuga nkoranyambaga, sibyo? Kuko narababwiye rwose ubundi musenge Mutesi azagaruke ku mihanda. Hari aba content creator ubundi baremeraga aba YouTube. Kuba mwaramuzimije mwakoze ikosa. Bibabwire, sibyo? Donc Mutesi rero n'umuntu uzwi. Claude nawe arazwi amaze kuba isereri mu mitwe y'abantu. Yanasubije neza aravuga ati ariko mukureho abapasteri izina sirinage rya pastorale, sibyo? N'izina ryo kuri social media responsibility uri kumva. Kuko buriya nuko abantu bataramenya kubitandukanya.
hari abapasiteri bo mu itorero rya kirisito. Uyu mupasiteri wo mu itorero rya kirisito we nta nubwo idini ryamuhana akazi, sibyo? Hakaba abapasiteri bo mu madini agiye atandukanye, hakaba abapasiteri bo mu bucuruzi. Sibyo muvana kwa pastor Mudive cyangwa se kwa Murokore n'urugero nyine, hakaba nabo ku social media bagiye batandukanye, sibyo? Rero byanabisobanuye neza no kuri Imana imumugisha, anadekarara ibya bamutesi, uri kumva avuga yuko ashobora kuba ari abantu bo ku mihanda, kandi koko ni abantu bo ku mihanda. Wenda tukigaruka ku izina Pasiteri Mutesi, mu makuru ariko genda avugwa hanze ahangaha, avuga ko uyu Pasiteri Mutesi yaba yaratandukanye n'umugabo we bamaze iminsi bashyingiranywe, ndetse ko ari mu munyenga w'urukundo n'undi mushya. Nkeka buriya ari slogan iba mu itangazamakuru, bakunda kuvuga ngo inkuru si imbwa yarumye umuntu, inkuru ni umuntu wariye imbwa. Sibyo kuvuga ikiromba. Ibyo bintu mbajije bya Pasiteri Mutesi ntabwo yaba ari inkuru. Kubera iki? Izi mpamvu ataba ari inkuru, kuko ntabwo byaba ari bishya mu matwi y'abantu. Kandi buriya naje gukora ubushakashatsi kwa Pasiteri Mutesi, abanyamakuru muramuhohotera nk'uko yigeze gutaka. Nanjye nigeze kumuhohoteraho, ariko ubu natangiye kumwumva. Gute? Uti natangiye kumwumva gute? Hari igihe umuntu ahura n'ikibazo mu buzima, noneho yataka bakamwita umwana murizi, sibyo? Udakurwa urutozi. Ariko naje gusubiza inyuma amaso inyuma, ndeba Pasiteri Mutesi, sanga ntabwo ari umwana mubi nk'uko sosiyete imugira umwana mubi. Ibi mbivugiye iki? Hari karite nk'ebyiri afite kamanze muvuge, ebyiri afite arusha abandi ba YouTube bose ba hano mu Rwanda, n'abapasiteri benshi ba hano mu Rwanda. Mutesi ari humble gute? donc ari flexible, sibyo? Ikindi cya kabiri, Mutesi agira ubuntu. Ubwo mvuze quality ze nzi, ndaza kugera ku kintu mvuze ko mushobora kuba mumurenganya kugera ku rwego mumufata nk'abamwana murizi udakurwa urutozi. Mu bapasiteri bose nabonye wamugeraho babaye, agafata bitanu akabigwa n'agasigarana ibindi 10, sibyo? Niba mubeshyera ba YouTube munkurikiye mwakoranye nawe cyangwa abantu bamubaye hafi, bafite na fondasiyo ufasha abantu, tureke ibyo byo bya fondasiyo zo zizamo katurabizi. Ndi kuvuga personality kariye. Yego, wa muntu ushobora kugenda ufite ikibazo cyangwa wamuhamagara ukavuga ati mufite ikibazo, Mutesi akakugaburira. Icyo cyo nakimubonyeho akiruta abapasiteri benshi. Undi muntu wari ugifite yari umupasiteri witwa Ernest. Buriya abantu nibajya bakora ibibi mujye muvuga ko ari bibi, nibakora n'ibyiza mu bivuga. Noneho naramwujije mu minsi yashize, ndavuga ko ubundi kuki ese Pasiteri Mutesi niwe mubi? Nari mbikuye ku nkuru y'umwana witwa Kadudu. Kadudu yavuze ukuntu nyina amaze gushaka abagabo 3. Ati noneho agira ikibazo kivuga ngo ese ni abagabo bahemukira mama cyangwa ni mama uhemukira abagabo? Byatumye nanjye nuza ndeba Pasiteri Mutesi, navuga ko se Pasiteri Mutesi koko ni uhemukira abagabo nkurikije uko namubonye personality yafe. Sinzi wenda nuza group sange ariko ashobora kuba Mutesi ari umudoneri psychologique, nkurikije uko namubonye n'ukuntu donc ari sociable, sibyo? Ndavuga ni uhemukira abagabo cyangwa ashobora kuba ari abagabo bamuhemukira. Ngiye mu mboni zanjye mu bushakashatsi bwanjye nakoze, nasanze Pasiteri Mutesi ahemukirwa n'abagabo ashaka. Uti kubera izihe mpamvu? Pasiteri Mutesi afite igikomere gikomeye cyo kwangwa n'umubyeyi we. Ubwo nkurikije mu buhamya namwumvanye, n'umubyeyi we w'umupapa. Iyo karanse iyo uyigize, ngiye nigeze kumara nuko nagize amahirwe nkabona psychologist unganiriza, nanjye iyo kese yambayeho.
ya pasiteri Mutesi. Iyo karanse paransiyari iyo uyigize yo kubura papa wawe cyangwa mama wawe akakwanga, cyangwa se ukaba wamukenera n'umubone. Iyo mvuze gukenera umuntu ni kwa kundi uza ugakenera ikintu runaka nyine, icyo kintu rero kiragenda kikashyira gape mu mutima n'imbere mu marangamutima, noneho akagera kuri standard, uri kumva, usigara ushaka umuntu uza kuziba icyuho cy'icyo kintu. Uziba icyuho rero ni umugabo. Hari ikintu rero kiba ntabwo na pasiteri Mutesi wenyine, n'abandi bibabaho, aho kontererwa no ku bagabo bakeneye abagore. Hari igihe umuntu ajya gushaka umuntu, akajya gushaka wa muntu uza kuba papa akaba na mama. Noneho rero Mutesi ashobora kuba ahura n'abagabo bajuwa role yo kuba abagabo, ntibajuwe role yo kuba abapapa. Urumva baba basubije, ni nko kongera kubyoga igikomere mu kindi, bigahurira nako ari umu influencer, ubuzima bwabo buba buri ku muhanda. Ubu ngubu maze kubibona nka message nakira ko tutakigukurikirana, ko tutakikubona, nuko societe hari ukuntu ibigize gute ikutse, sibyo? Noneho hari na standard, buriya Mutesi ari mu bapasiteri nibura utondetse b'ibyamamare babaye kuri izi social media n'iki gihe cyacu, utondetse abantu 10 babaye aba influencer bien. Nyeka abanze witwa Rutayisire mu buryo buri pastoral, akazi uyu mutipe witwa Apotre Mutabazi, uwamukurikira ni pasiteri Mutesi. Abo bantu mvuze sinzi niba ari undi muzi, uri kumva, hakaza na Pastor Claude, nibo bantu nibura babaye sereri mu mitwe y'iki y'abantu. Sasa rero uwo muntu uri kuri iyo top 5 top cyangwa top 3 y'aba influencer mu mitwe y'abantu, agera ku rwego ubuzima bwe buba butakira ubwe, bugatangira kuba ubw'abandi, sibyo? Bugatangira kuba imibereho ye iri out. Niba agiye ku isoko ndamubonye Mutesi, niba agiye mu bukwe ndamubonye Mutesi, icyo akoze cyose ndamubonye, niba postinze ndamubonye, sibyo? Bikaba urumva nacyo ni ikindi gikomere kije kwiyongera kuri cya kintu. Buriya umugabo nka pasiteri Mutesi akeneye, mamoze kunyumva neza, akeneye umugabo umubera papa akanamubera n'umugabo. Nkaho uri kwemeza ko bari kumwe adahari. Oya, njyewe ni urugero nyine ngo hahise umbwiye ati amakuru ari kuvugwa, ubwo iyo mwatangiye kuyahurahura abahari, sibyo? Najya no mu rukundo, ubu ni urugero muhaye, cyangwa se n'undi muntu ushobora kuba ufite ishu niyo ngiyo bari mu rukundo. Kuko reka nkwe mu rugero rwa Afrika, nitangeho urugero kugira ngo abantu banyumve neza. Njye nageze ahantu nyine, urumva, njye mvuka ntabwo nzi mama wanjye ngo asate, papa wanjye asate, ntabwo mbazi pe, sibyo? Icyo kintu niba ugeze handi ku ishuri bakubaza minerivare, tuba iyo mba afite papa, iyo mba afite mama. Hari igihe rero ugira igikomere, wabona nk'umumama yigendera mu muhanda cyangwa se yaje mu isayiko y'ubuzima bwawe, ukumva uwo mama yakakubereye mama wawe, wakinjira mu buzima ugasanga si mama wawe. Wenda arashaka ko urabona nk'abagaciye nk'iki gihe, nkura mubyeyi wa Cecile, ibaze nkura mubyeyi wa Cecile nk'uko Cecile abivuga niba ari ukuri, sibyo? Agiye mu isayiko y'ubuzima bwawe, wenda ukamubona nk'umubyeyi uvuga ati uyu mubyeyi yambera mama, wageramo ugasanga ari gushaka kukubera iki, umugore, sibyo? Ni urugero nyine nguhaye. Donc nanjye bivuze bibaye ari byo, ariko simbimwifuriza, kuko nanone iryo sereri ry'inkuru za buri munsi nabyo ntabwo ari byiza. Ariko akeneye wa mugabo uza agasiba icyuho cyo kuba, asibye icyuho cyo kuba papa, agasiba n'icyuho cyo kuba umugabo. Buriya nkurikije mu biganiro yagiye akora, uriya mugabo yari yabonye yitwa Rusagara, yari kubikora, kuko ubona ko yari wa mugabo umuba hafi mu buryo bwa umubyeyi, murashyira ahantu heza. Buriya ngiye kuvuga ikintu, babana mutukana mubanze mucyuze kabiri, murumva ikintu nshatse kuvuga. Hari ukuntu uvuga ikintu bagahita babatukana. Buriya ureba pasiteri Mutesi akeneye umugabo forumoma umeze nka Apotre Mutabazi. Ushatse kuvuga iki? Niwe muntu bashobora kubana akamwumva muri izi both side, kankubwire nk'ibintu nka binga. Mutabazi afite iki cyihari? Mutabazi kankubwire ibintu ngiye kukubwira ashobora kuba ahuriye na Mutesi. Mutabazi ni umuntu ushobora kuza hano kuri kamera akarema content,
mu yandi magambo na Mutesi nuko ateye sibyo ni wa muntu Mutesi ashobora gukora ishu ya content hano kuri YouTube akayihanganira akayisiporuta kurusha abandi bantu bose kuko ku buryo ashobora no kuza banamuhamagara bamubaza reka nkwereke kugira ngo byabashe kubyumva ujya ubona kapo ya buryohe n'umugore we like that one niwe mugabo Mutesi akeneye yes atari wa muntu umubwira ngo nkubone wasubiye ku mihanda cyangwa se ibyo ku muhanda byaza bikamubangamira cyangwa byaza bikamubangamira turi kugendana buriya nibo bantu bonyine bashobora kubaho ishu umugabo umeze nka Mutabazi mwe na Mutesi bashobora kubaho ishu imwe uri kumva nk'ibi by'urushago bakaba bayidinga imyaka 10 gashira kandi nta kibazo mufitanye nibo bantu bashobora kuza kuba bashwanye n'urugero ari nko mu rugo bashwanye bagera hano kuri kamera bakereka abantu ko bakundana kandi bose basoza bakavuga ati mwana subizi ko twari turi kwereka abantu ko hari yaje dufite donc ndi kubivuga anatandase yo kureba umuntu ufite personality ijya kumera kuri ku buryo avuga a undi akayumva avuga b undi akayumva sibyo nabasirimu buriya nge ubwo ndi kubivuga mwurikije uko ndi kubibona niba abantu babatawuniye sibyo bashobora no kwicara bakamenya umwe agacurira undi konti akavuga ati genda ukora iki kintu ndagushyigikira kandi kiraza kubyara iki amafaranga n'abantu donc darega nuko nyine abantu muba mutazi kureba ishu umuntu sureba nk'ibyo mvuze byo kuba akeneye umuntu umubera papa n'iki ariko hejuru y'izo mbi akeneye na wa muntu uri presentable muri societe ku buryo agendana nawe akaba ari fieri ushobora kuza kuba papa sibyo ukaba n'umugabo ariko ukaza utari wa muntu yiyumvamo yego n'urugero nyine nguhaye sibyo kabiri akeneye wa muntu uredike buriya abantu benshi ikintu kibananira Mutabazi bigeze kumubaza ngo yapfuye iki n'umugore we aravuga ngo bapfuye ikintu bita imyumvire bano bantu ni abantu bafite dimension ziri hejuru iyo umuntu ari muri dimension nk'iya 4 buriya Mutesi mujya mumukinisha ni umwe mu bantu bari dimensione nibura muri A4 dimension sibyo nubwo adashobora kuza kubivuga ariko umuntu uri muri A4 dimension iyo umuhuje n'umuntu uri muri première dimension bibyara sirikwi bimera nk'uko Abraham yabanaga na Sara buriya Abraham yabanaga na Sara Abraham ari muri 4 dimension Sara ari muri première dimension ni nawe mpamvu yagiye amukururira ngo najye kuryamana na ba Hagayi uri kumva ngo Imana Abraham ari muri dimension yo kumva iki Imana ivuze Sara ari muri dimension yo gusoza iki Imana ivuze atacyumvishije donc akeneye wa muntu uri kuri standard y'imitekerereze niba yanatwitse kandi akaba hahiye mu buryo bwari bwo bwose uri kumva wa muntu uzamuga ati mwana wabikoze sibyo felicitation aha ni donc akeneye wa muntu mwumva muri wowe nakubita taciye akayumva mu mitekerereze no mu bigenzereze no mu myizerere buriya abantu benshi bashobora kuba batamwumva mu cyitwa imyizerere rero niyo mpamvu nkubwiye ngo akeneye umuntu uri kuri da stade uri kuri da calibre imeze nk'iyabamutabazi basebya ntiyagire ikintu bimutwara kandi ubona ko na Mutesi ari kuri iyo standard Mutesi ntago iyaba ari umuntu wicwa n'urusebo cyangwa se wicwa n'ikimwara ukurikije igihe abantu bamwatakiye bamuhigira menya yaba ari umuntu ufite umutima woroheje wa fake aba yarayahuye akeneye rero uriya muntu badasebya mu gitondo uri kumva ku mugoroba bati ngiye niba ari bino bintu ntago akeneye zino maringaringa ziba zabuza aho kurara zikaza zimufera buriya hari ukuntu umuntu afera hari abantu baba bazi gufera sibyo impamvu bikubwira harimo binini akeneye wa muntu buriya zibavuze nka Mutabazi n'urugero mutanze urugero Mutabazi ni wa buriya abantu benshi ntago mumuzi ni wa muntu abonye umuntu mukarumu mubarasinga kumwe nabaze mubarasinga bitewe na famille yaturukamo yajya no gusaba y'ibiryo bakabimuha ariko ntago Pastor Mutesi akeneye wa mugabo w'umusonga rero udafite ikintu akeneye donc wa muntu uzi kuviva ubuzima feeling of life niba bavuze gusohoka akahita mwumva niba bavuze gutembera agahita mwumva niba ari iyo fondation abone ashaka wa muntu umushyigikira sibyo noneho banasoza bakajya no mu buzima bw'iki umuryango rero ni iyo karansa bura sibyo nuko wenda waba yarabaye uw'abantu
yarabaye umuntu w'abantu banini uri kumva ariko hari abandi bantu baba bafite ibyo bikomere mu buzima akaba yarashatse nka wa mugore uri kumva atabwira ngo basohokane ashatse wa mugabo atabwira ngo batemberane uri kumva utamufasha gucura inkuru sibyo buriya ni nayo kese Mutesi yagiye agwamo uri kumva akagenda agahura n'abanyamakuru akabona mu wa munyamakuru yakaransi ikaba yamufeta urabona ko yagiye ahura na ba Chita na ba Sabe sibyo ashobora no kuba ari cyo kintu gishobora kuba kiramuhaye cyo kimwereka ko kimuhaye affection yo kumugeza ku cyo ashaka yangiza agasanga ni imbyarya n'urugero akeneye wa muntu utamuryarya wa muntu utamugirira ishyari wa muntu umufasha kureremba akamufasha umufasha amaboko reka nkwesha iryo jambo umufata ukuboko sibyo akamugeza ku kintu gikomeye n'uyu mugabo rero niyo banari kumwe akaba yakumva n'iki kiganiro akwiye kumubera ibyo yige kubirema kuko iby'inkuru zo bashobora no kuba bari kuzizana wenda bitarashoboye atari nabyo ariko niko yagakwiye kumubera uwo muntu bitabaye ko nk'uko nta garanti wabiha bihazamo ikibazo nyine nibyo ndi kukubwira nakubwiye ko arega iyo tuganira hano tuba turi kubaka sinamutesi gusa nuko wenda wari we muntu uri reference n'abandi bantu niba umuntu yarakoze afite reka mfate nk'urugero rwafi kugira ngo mubyumve neza ubu hari abantu bashaka ugashaka nk'umukobwa wasigaranye barumuna be 5 akabaheka akabakuza akabarera ibana fonctionnement familial akaba ariwe wikorera uwo muzigo noneho ukajya kumurambagiza umuvanye ku rusengero cyangwa n'ahandi hantu ukamujyana mu rugo ngo ugiye kumugira umugore ukirengagiza ko ugomba kwemera ko agomba kukurera kuko niyo experience afite nibyo yakuriyemo aho rero ni hahandi ushobora gukora mistake sibyo kubera ko ubuzima ya background yazamukiyemo akajya gufata nk'umwana kuko ari cyo kintu afitiye ubushobozi wowe rero ubukwiye kubyakira kumbi ukamwakira ese damu reka mbwira abagabo badukurikiye bashobora kuba barashatse abagore babaye abakozi bo mu ngo cyane wenda bakabimaramo nk'imyaka 10-15 niyo ageze mu rugo ya affectation yo kuba yarabaye umukozi wo mu rugo iramwafecta imugaruka ku mutwe ukabona hari ibintu ari gukora nyine ukajya ubona ubushuti ni umudamu w'imyaka 30 ugasanga ishuti afite n'iza abakozi bo mu rugo muri quartier kubera iki nibwo buzima yarerewemo ngenge mbana n'abana arabana babaye hano kuri za mfana 15 bishuti zanyu baharerewe kubera iyo classe parentiale no kurerwa atarerewe mu biganza by'umubyeyi usanga afite ikintu ari kubura uri kumva mu buryo bw'umubyeyi igitsure cy'umupapa igitsure cy'umumama ugasanga hari ikintu ari kubura rero bisaba ko uwo muntu munabana ukibuka background ye ya backup hasi ukibuka ngo akiri mutoya yarerewe yarezwe nani kuko nicyo kintu kica abantu benshi wowe ugiye ubufasha umuntu ufite imyaka 21 ngo nzamuhindura nta muntu ujya uhinda umuntu urengeje imyaka y'ubukure ni nko kumwigisha igifaransa ushobora kuzarinda umushyingura ataragifata yego iri fo kumanza kumenya ngo ese uyu muntu ugiye gushaka yarerewe ni muntu ki akunda iki ese yumva ibyo mvuga ese namushyigikira mu bintu akora sibyo donc akeneye wa mu ukeneye ndi hari n'abantu batajya bamenya abo bakeneye kuko mu kumenya umuntu ukeneye hazamo ibintu byinshi cyane iyi si dutuye isigaye izamo imibare iy'amafaranga iy'ubuzima iy'imibereho uri kumva iy'imyizerere donc uyu muntu mu bagiye kubana ni muntu ki personality kariye ni iki yarezwe ate afite yaye maraso yarerewe ibyo bintu byose ukamanza ukagira gute ukabitekereza ukabimenya hari ikintu warukomeje ati Mutesi n'ubundi atandukanye n'uyu mugabo nta nkuru irimo ariko abantu batekereza umugabo wakangaye bari benshi mu bamugira bate yavuze ko ari 3 abantu bahita batekereza ati ubu uyu muntu bamugira bate nta kintu bamugira gute ariko abantu bavuga ati umuntu barashobotse bavuga se bikabihindura iki umuntu niwe wihitiramo icyo agomba none se ari umuri mu mutima we n'amaranga mutima Imana imufashije barambana batanarambanye nyine kubera ngende kuvuga nk'umuntu witegereje psychologically issue afite kuzage nawe byanamufasha none najya gushaka areke ni n'urugero niba agiye kubikora ariko niba banari kumwe uyu mutware wakwiye kuba umugabo we
akanamubera na papa. abajya abantu bavuga ati uyu mugore business yayigize y'abagabo ntabwo ibyo ari umukuzi. business mwana, ariko niyo agiye kuvuga ngo umuntu ashobora gukomereka akavuga ngo ni business yayigize y'abagabo, ariko wowe ari wakemera ukubera igikomere. business y'igisebo? ninde muntu wemeye gucuruza business y'igisebo iriho igisebo? ubwo urumva wajya gukora business ko ati iyi business nubwo waba uyikuramo amarongo, business y'igisebo urumva wowe wajya cy'amadivorce cyo gukora ubukwe? ubwo urumva icyo kintu wahora ugikora. nanone reka tujye turebe ku mpande zombi. ni ukuri uyu muntu afite igikomere, kandi si nawe wenyine niko nabikubwiye, ntari n'abantu benshi bafite ibikomere by'abagore bashatse bazi ngo bagiye kubabera abamama, by'abagabo bashatse bazi ngo abantu bagiye kubabera abapapa, finally birangira bababereye abagore, barabagora, biranga. ubwo urumva se wowe ushaka umuntu ushaka ko akubera umupapa kandi wamushatse nk'umugabo, urumva atari wowe ufite ikibazo? Exactement, nyine uba ufite ikibazo, ariko hari abantu badukurikiye no muri sosiyete yacu. hari umugore uganiza akavuga ati umugabo wanjye yambereye papa, ambera byose. ntujya ubona babipositinze bagize urikumva. uwo mugabo rero aba yaramenye gusiba icyuho cy'umuntu we, kuko iyo udasibye icyuho n'igikomere cy'umuntu muri kumwe, uko akomereka noneho nibwo urwango rwiyongera. hari umugabo, dufite abagabo banatwandikiye muri komantere, hari umugabo washatse umugabo ati bye yambereye umubyeyi pe, uyu mugore ntacyo umushinja, yambereye mama, ambera nande. ndabona kuri sitata abantu ati wabayeho mama atari, wabayeho papa atari, ni si uwo muntu urumva bitarabaye. hari abantu bazi nyine, hari abantu bazi gutanga keya mwana, no gutanga keya rega ni impano, wari ubizi nabyo? ni impano. akakubera umubyeyi, akaziba icyuho cy'abantu cyose wabuze kabisa, kaza iyo bitagenze bityo amahitamo asaba gutandukana. oya ntabwo ari ugutandukana, ariko uba mu buzima bw'igikomere. ntabwo ibi turi kuvuga ntabwo bikuraho ko donc ibikomere by'ubuzima byarorera kubaho. ushobora kudatandukana n'umuntu, arega buriya abantu benshi hari ibintu batarasobanukirwa biri mu bantu ariko abantu batazi. icyo bita gutandukana ubundi kuri wowe ni iki? ni uguhamagara abantu bakamenya ko utakibana na kanaka. ubu uzi ko dufite abantu babana mu nzu, sibyo? baratandukanye, banarara ku gitanda kimwe, banakora ibyo abashakanye bakora, ariko mu mitima yabo baramaze gutandukana. abo ni abambere batandukanye. umuntu ukaba amaze bafite ihengekero, yes, ko aribo babikuruta uwigendeye. umuntu mwamaze gutandukana mukajya kubaka urugo, wowe umwe muri batazi ko yanatandukanye na mugenzi we. hari igihe bombi baba baratandukanye, cyangwa se umwe ari we watandukanye n'undi, sibyo? mu kubaka urugo, kumva uri kubaka urugo n'umuntu mwamaze gutandukana, akaba atinya sosiyete, atinya imiryango, atinya n'idini, ariko muri we yaramaze kugira gutandukana. uwo rero ni mubi kuruta uwagiye. noneho hari abandi nabo bamaze gutandukana, umwe afata icyumba cye n'undi afata ikindi, basohoka hano hanze responsibility bakazikora, abantu bakajya bavuga ati imana icyampa urugo nk'urwo kwa kanaka, sibyo? nyamara muri bo bamaze kugira gutandukana. hari n'abandi bigendeye, donc gutandukana abasosiyete batandukana mu buryo bahitamo divorce mu buryo butandukanye. hari utandukana n'undi akabigenza ati, akavuga ati mbongewe ngiye kujya, agahita haguruka hano akajya nk'Irwamagana cyangwa se Kayonza, umugore akamusiga hano i Kigali. noneho sosiyete ye ikaba ibizi ko batatandukanye, kandi nyir'ubwite umwe muri bo azi ko yatandukanye n'undi, sibyo? mu rwego rwo kurinda privacy y'umuryango n'abana ngo batahangayika n'iki byose, kuwa gatandatu akaza mu rugo akayaringa abana, akabaha imigati, pararara, akabaheza, sibyo? akongera akagira gute, akaguruka. iyo si divorce? iyo leta irayizi, idini rirayizi? ntabwo iyizi. iyo ni iya mbere. ba bandi bari kubana mu nzu, umwe yaratandukanye n'undi mu buriri bumwe, hari noneho n'abashyiraho umurongo ntarengwa. iyo si divorce ya kabiri? yego. ubwo leta iyizi, hari rwo n'abaturanyi bayizi, n'ibirwa bifuza kumera nk'iriya couple yo kwa kanaka. iyo abarara mu cyumba umwe arara muke, ntabwo abantu bayizi. sosiyete hari ubwo iyizi. iyo uwigendeye akajya ikanarangi ngo umugabo wanjye ngamaze iminsi ari Uganda, kwibaza umuntu urimo akaba yaje ngo kanaka ngo papa runaka yaje kandi afite undi mugore rwihishwa. iyo si divorce? rero aba bakora divorce ziri claire, zizwi, bakajya mu murenge, ni intwari kuruta abo ngabo bahemuka. si ko sosiyete ibivuze gutyo ikumva nabi, ariko Imana yo yitegereza mu mutima Adamu, ibi bizi kuruta uko mwebwe mubize gute mubizi. Imana izi umugore n'umugabo babana mu buriri bumwe baratandukanye, Imana irabizi.
izi umugore n'umugabo barara mu cyumba kimwe bagera hanze bakajya bari abadiyakoni mu rusengero. Imana irabizi kuruta ibyo bintu. Yego Roba, wenda ku ruhande rumwe ntago navuga ngo urugira inama Mutesi ngo wamugiriye cyangwa se urugira inama undi mugabo waza gushakana Mutesi wamugiriye, ariko abantu bari hanze bacumuzwa n'ibizi story za Mutesi. Umuntu ushobora guhita abona ati ngo Mutesi none hatandukanye n'umugabo bikamucumuza, tubyambabaje. Noneho abandi nagiye mbona bavuga ati byambabaje, ntago bikwiye kubabaza, ntago bikwiye kubabaza. Nkanjye ntago na conseil wenda birashoboka ko ari izi nkuru z'imihanda zita ziturikwa n'umenye iyo biba biturutse sibyo, ariko niba bitaraba uyu mugabo babana nk'iki kiganiro cyumvishije nta Mutesi bakacyumva muri hangere yuko nge ndagiteguye, atari bya bintu byo kwangwa aranyanga n'iki byose uri kumva. Uyu mugabo agakwiye gufata devoir akabata ariko au competition n'abandi bagabo babanje. Uyu mwana ibintu avuze birashoboka, kangerageze mubere papa mubere na mama, nananira zabananiye ariko nimba itsinda bizaba bikunda sibyo. Buriya n'abandi bagabo badukurikiye n'abagore badukurikiye, cyane cyane abantu bafite abantu babana nabo barabaye imfubyi, abavandimwe babo barabanze, hari nabo society bitazi ko babanze babagamba. Kamfate nk'urugero rwa hafi, ngewe nk'ufite mama wacu ni benshi ntabwo muramenye uwo mvuze kuko ufite ba mama wacu bagera mu 8 sibyo. Harimo umwe w'umugambanyi umwe wo ku rwego rwo hejuru, umwe ni umugome Imana y'amahoro izamuhe gukizwa sibyo. Arakugambanira mwaba muri kuganira ukumva ati man mwasoza agahita ati wambonera ukuntu wanyicira Robert. N'urugero nyine nguhaye sibyo. Uwo muntu nka Robert ishobora narakejejwe ushobora gukorana icyo gikomere cy'ukuntu afite umubyeyi uvinimwe na mama wanjye wangambaniraga. Sasa rero iyo ugeze muri society ugashaka umuntu, waruzi ko buri hari n'abagore bagambanira abagabo babo, waruzi ko hari n'abagabo bagira ishyari ku bagore babo n'abicaho nabyo sibyo. Buriya ngenzi umugore wagiraga ishyari umugabo ko yabonye akazi keza akanezezwa nuko umugabo yaba ari umushomera ari aho ngaho mu rugo, ngiye abagabo ngo babonye amafaranga ngo bakabwera ngo bamwiyemeraho. N'urugero nyine nguhaye icyo rero dumanza unaganira mugenzi wawe yumve ese yakomerekejwe niki cyamukomerekeje mu buzima. Ese yigeze agira inuza amahirwe yo kubana na mama we? Ese yigeze agira amahirwe yo kubana na papa we? Ese yarezwe na mukase? Ibyo byose ukabenza ukabimenya. Hari umwana w'umuhungu ukura ari kurerwa na mukase, noneho azamuka mu mutima we afite igikomere cy'igitsina gore. Yashaka rero akigushaka uri kumva, aho kugira ngo umenye ayo makuru uzibe icyuho ko yanga abagore uri kumva, aho kugira ngo umenye amakuru y'icyo cyuho cya nuza cya mukase, ugahita uzaba uri umugore gusura aho ngaho. Manzi usibi ibyo bintu mukase yakoze. Donc umwibagize nk'ihandi ujya kuntu umupapa yatangiye kubyiba. Bibiliya bivuga neza banga umuntu yakurusha umugore abakurusha urugo sibyo. Nicyo kintu abantu bakwiye kumanza kwicara manzi uganiriza umuvandimwe wawe. Ese yahuye n'ikibazo kibazo ku babyeyi be? Ese yahuye n'ikibazo no mu rukundo? Reka ndamugwemera ko hari igihe umuntu akundana n'umuntu agapfa, icyo gikomere ukaza gusimbura umuntu wabaye mu rukundo wenda rwapfuye kandi agihari umutima wa kimwe hari icyumba kirimo akirindiwemo sibyo. Wemera ko hari umuntu ushobora kuba yarahemukiwe mu rukundo akaza azi ngo ategewe ibiganza sibyo kugira ngo arengerwe. Ibyo bintu byose ugomba kugira gute kubimenya. Wahiye nta kintu wakora iki usibye kumanza kumenya ko kanaka komutwara gake gake none wafurusa uyu wambaditse noneho kubera bya bintu biba bimuntu zigisebe iyo gishwemutse suzi ko nyiracyo avuze induru nuko bimera. Ibyo bintu byose ukwiye kumanza kubimenya, kuganiriza umuvandimwe wawe, umuntu mubana ukamenya ngo afitiye karansi. Noneho hari n'ikindi kintu kiba kuba rero mgira ibitekerezo byinshi cyane nk'ubu hari ikindi kiba kimanutsemo. Hari n'abandi bantu bafite ibikomere bikomeye mu buzima. Ushaka umugabo ugasanga si wowe yashatse ibikugize. Ni aryo nahoze mvuga buri abantu benshi bashobora kujya gushaka Mutesi atari Mutesi bari gushaka, ahubwo bari kwishakira fame ya Mutesi.
cyane ibindi bintu ni urugero runaka cyangwa Mutesi agashaka atarushatse umuntu ashatse ibintu exactly donc hari umuntu ushaka uri kumva uzi kubana n'umuntu utaragushatse yarashatse ibikuvamo iteka ryose iyo bitari kukuvamo buri imbwebwe aho rero niho handi wicara ukamenya ese washobora kumbaza ati uyu muntu washatse umuntu adashatse umuntu ahubwo ashatse ibimuvamo yagakoze iki sibyo agakwiye kwiga no gukora balancing ya bya bintu wa muntu yashatse niba ari amafaranga yagushatsemo uyu munsi ukaba wabonye 100 mwereke ko wabonye 50 kugira ngo ejo uzamubalancing umubwire ko wazanye ibindi 50 wikore ko sajya kuzana 100 ejo nuribura n'ubundi azahita kubonamo ko ntabwo ari we yashatse iyo bibuza abapfakaye wamureka ukagenda bashaka kundi gute ko hari abantu batinya sosiyete bagatinya ni none se ubudamu aba materialiste bazareka gushakwa no gushaka nsubiza ikibazo mu kubona ko dufite abagore bakomeretsejwe n'abagabo b'ibisambo wari wabona umugore ubayeho mu buzima ajya gutanga ikintu wenda niba ari impfubyi ari gufasha cyane bari umupfakazi kandi n'umukristo ngo wamwigishije mu rusengero kugira ngo ajye kugitanga akajya kugitanga ari kwihisha mugenzi wamubonye yamuca amabere yanuza bene wabo cyangwa umugabo agatanga ikintu ari kwihisha rwihishwa buturi ikibazo uri kumva sosiyete rero buriya ikintu cyitwa mariage ni ikintu gikomeye ni ikintu kinini wowe nujya gushaka amanzu urebe ngo uwo ngiye gushaka numfasha uwo ngiye gushaka numfasha ibyo mfite ibyo umuhanzi ubirebe kuko umugabo bari umutunzi yagize akaba ngiye gushaka umugore kugira ngo afashe agahita agwa ku mugore w'igisambo yatangira kukwima abavandimwe n'abaturanyi be iki cyose akajya kurakara urarakazwa n'iki kumva gushaka umuntu ugufasha kujera ibintu byawe ni nka ba bantu dutoranya mu bukwe ubazi ngo baducungire ngo inuza ngo yanjye nabaziritse na baba bari ku kigega bakabyimana mu nama y'ubukwe bavuga ati mushireho kanaka niwe gisambo noneho yagiye yabibimba bakavuza induru nuko n'abagabo bamera wowe urajya gushaka ngo Imana izamfashe kandi uri gusenga ngo uzame umugore udasesagura n'umugore w'igisambo sibyo yagera iwawe ati Imana aranjengereje we uyu mugabo we niwe wamusabye reka abantu tukajya turenganya Imana shaka umuntu umwigeho umurebe before yo kumwinjiza mu rugo uri kumva hindura imigenzereze yawe utangire uganirize na erega iyo dukora ibiganiro nk'ibi tuba twubaka sosiyete sibyo iga kubalasinga natwe tubana mu mazu reka niherewe nanga urugero rwa hafi mfite ibintu bibi umugore wanjye yihanganira nanjye afite ibintu bibi bye yihanganira dufite n'ibyiza uri kumva biduhuza kugira ngo tumye kubana umugore n'umugabo ikintu kibahuza ni imirimo myiza igihe cyose nzashyira kuri balance ngasanga imirimo myiza y'umugore wanjye irakomeye nzagumana nawe ariko naza n'imirimo mibi tuzatandukana sibyo abenshi ikintu gitandukanye abantu rero ni imirimo mibi iba myinshi kuruta imirimo mibi iba myinshi kuruta iki imyiza yego none se niba umuntu agusambanira wowe ni umurimo mubi niba umuntu ahora aguhoza ku nkeke wowe ni umurimo mubi ya mategeko leta ishyiraho ivuga ngo yemerera abashakanye gutandukana niyo bita imirimo mibi iyo umuntu ayikora ivuna umutima wawe igora umutima wawe reka tugushimire cyane dushimire n'abantu babanye natwe tuganiriye neza kandi bifashije benshi cyane badukurikiye cyane kwiga no kugira ngo barusheho kunoza ibigendanye n'ingo zabo mukore subscribe kuri Yada Nshya yego ni Yada Nshya chaîne ya YouTube Prince Rubata ari gukoresha kuko ntabwo byagenze neza mu byashize chaîne twe dusanzwe dukoreraho yagiye ariko turizera ko ari mwe mwadufashije kugira ngo naho yari igeze twabyongera tukabikora tukaharenga turabashimiye cyane turabakunda ibiganiro byacu nagaruka mukore subscribe turabakunda cyane ciao